Yakoraga. Teddy, ibyo byose wibyitaho, sibyo? Wibyitaho, ihangane, sibyo? Wibyitaho, sibyo? Iminsi mike ndameze neza, sibyo? Ntabwo bahindutse pe, nta cyizere mbifiteho. Ntakunda Imana yonyine nyine. Emi, njye ntabwo ndi kwiyumvisha ukuntu bino bintu byakubayeho. Sinshobora kunurira pe, mbabarira kandi ubyumve. Ubuse turabaho gute kuko ari wowe wajyaga unahaha? Umva se, ibyo byose Imana niyo ibizi, sibyo? Kandi ntabwo wicwa n'inzara wumura, sibyo? Ihangane pe. Ubuze uzagira ngo Nzakira, ihangane. Ihangane, sibyo? Byose birarangira. Uze Roza tuzamubona. Kandi uzaza ari muzima, sibyo? Ihangane pe. Ibisasu Nkundya. Byashaje nyine, byaguhindura. Nda no gusara neza neza nk'umuntu wese agira ngo agira akaboko kabi, niko numva abantu bavuga. Kandi sha twari twiza. None ndebera ku Se byabura gusaza ute n'intambara zawe uhoraho? Intambara se n'umuramu ni ibiswa nibyo bizirwana. None se ubwo tuvuge ko wahora mu bibazo buri gihe, buri gihe, buri gihe? Noneho numvise ko mwanarwanya, wasanga Narwanye nande? banabishikuye. Njye narwanye nande? Sha mwana, ntabwo watwika inzu ngo uhishe umwotsi. Ahubwo si izo ntambara uvuga ni izihe? Zibera? Zibera hano iwanyu. Sinzi ko umuntu ajya yifata akago. None ubu ngubu wavuye mu rugo iwanyu, uraza izuba ryose rikurengeraho, ngo uje kwa Bera ngo kureba intambara. Ntabwo naje kureba intambara. Waje naje kuzikiza. kureba wowe. Mbwira ibyo uje kundebera nkora utugambo. Njye n'ubundi ibyo naje kukurebera ntaho bitaniye n'ibyo ngibyo n'ubundi nari nkubwiye. Ni uko nyine gusa sha mwana, ibintu byawe bimaze kugera ahantu hatari heza pe. Niba usigaye wifata ukarwana na mama wawe, ugatuka mama wawe, mwana sha, ntabwo nakwizeza ko biriya bintu bizaguhera. Ibyo usaba bikuye. Derice! Derice! Abe. Nzanira amazi yo kunywa. Aratetse se? Uratetse. Cyangwa uri kumbeshya? Uratetse ni ukuri. Ayo muherutse kumpa yarwaje grippe, reba ukuntu imereye. Aya ngaya aratetse. Nashakaga mubaze. Abavandimwe bawe bari? Mukuru wanjye ntabwo yatashye. Nta muhungu watashye none umuhungu ari gukora ngo afite akazi kawe. Ko bashaka se urabashakira ikibazo gikomeye? Ntabwo mbashaka biri cyane, ariko bagira ngo ngire icyo mbaganirizaho, menye icyo bari kwiyungura, menye icyerekezo cyabo. Muvandi, reba ukuntu umunwa wawe wabaye. Agahangage baranakudoze. Baranduza. Uzakira ako akaboko niko kakoraga. Teddy, ibyo byose wibyitaho, sibyo? Wibyitaho, ihangane, sibyo? Wibyitaho, sibyo? Iminsi mike ndameze neza, sibyo? Yego. Ihangane pe. Ubuse nimera gutya nawe ukamera gutya, basi biragenda gute? Ngaho nawe shyira mu gaciro umbwire, nimera gutya nawe ukamera gutya, ninde koko uraduhoza? Uwo akaba yadufashije ni inshinzi ibyo yibereyemo, uri kubibona. Ihangane basi niteka atari kureba, sibyo? Komera, shikama, sibyo? Umukobwa mukuru, sibyo? Yego. Yego. Ngo ihangane ikakurira, sibyo? Kandi nakubwiye ngo ntabwo watwika inzu ngo uhishe umwotsi. Nyine ibyo ngibyo uri kumbwira wabikuye? Ubuse tuvuge ko na mama wawe wamubabaza agaceceka akabyihorera akabigumana? Noneho yaje kukuregera. Uwatutse mama wawe wamukubise mwana, umuvumo w'umubyeyi ni mubi. Ibyo wakora byose gusa uri kurengera pe. Sinarengeye, n'ubundi nakoze iki mu by'ukuri? Vuga nyine numvira. Oya, none se sindi kubikubwira njye uko nabyumvise, niba ariko bimeze. Kandi ikindi nabona ubwo ngubwo ntabwo navuga ngo bari kukubeshyira, kuko ntabwo mama wawe ari umuntu wo kugenda agusebya avuga ibintu bidahura. Mwana, byibuze wowe nyine watwara ubuzima bwawe kuko wumva ubishaka, ariko ashobora gutuka umubyeyi ni danger. Gusara ni nko kugira gute se? Gusara ni nko gusara, ubu nawe urasaza aka kanya. Ntacyo. Ngo natutse Urumva ko umubyeyi, ngo nasaza. nakoze intambara, ngo nagize ibiki. Bera se turi inshuti, ibi bintu ubikomeje bikazakugiraho ingaruka, wazaza kubimbwira, wazaza Biki se nkomeza? wazunganyira. Ibiki nkomeza, Mana? Twese tuvuge ko Mujye tuvuge mukomeza ibintu mu byo mpora mbabwira tuvuge buri ko munsi. utashwanye no mu rugo iwanyu. Mbese niba mbese iwanyu ntabwo mujya mushwana mwebwe? Gushwana bihuriye se no kuba wabwira mama wawe nabi cyangwa? None se warakaye wavuga neza? Ku buryo yanamukubita se? None se amaya hajemo no kumukubita se? None se mama wawe yaje kugukiza wowe na murumuna wawe? Mama wawe wamworoheye aje kubakiza? Ubundi se uwo mama ukuvuga ngo namukubise cyangwa namubwiye nabi, ko yaje nyine nk'uko bivuga, akaza ngo araje hagati yanjye na murumuna wanjye ngo turi kurwana, yigeze amenya ngo ni iki cyateye kugira ngo turwane? Ntawe waza kubashaka nimugoroba nyine, umuntu akabahamagara akumva ko bataha. Ubwo rero ndagira ngo ngusabe ukomeze witwararike, kuko noneho nawe nugera ikirenge mu cyawe, shangiye no gupfa nzahita mpfa. Rwose nagusezeranyije ko nzaguma ndi umwana mwiza. Erega nabo bari baransezeranyije, kugira ngo hari ikindi kimbabaza uretse amasezerano nagiranye nabo? None njye ntabwo ndi we, njyewe uko ndi nzaguma ndi uko, ntabwo nzigera mpinduka. Hamagara musaza wawe. Samu, Samu! Karame. Ngwino witabe mama. Waje ryari? Ari mu kanya. Hanyuma se uraza ntunavuge? Ndi hangu kugira ngo nongere. Hangwa ki? Ndi hangu. Ni ibiki se? Nyine nari nashyizemo agacupa, ariko ntabwo kari kenshi cyane. Ese urumva uzaguma gutya kugera ryari? Kitarangira ibintu byose. Mama, uzi ko amaze gusa nk'abasaza, wagira ngo zibaze ko asigaye afite isura irutiye papa akiri umwana w'imyaka 20 n'ingahe. Ese se hari igihe ntamubwira ko azirushya ntasaza ari kwisazira? Byakonje, kurya bikananira. Ziradunda ubwonko rero rw'unywa za turubasa mu rwagwa. Basi jya uvuga ngo niba nanywa inzoga, ujye ugenda unywa inzoga nzima utahe kare, aho ujya mu rwagwa rwa turuwasa ugataha mu gitondo. Nasi ko aribwo mbasha kugira ngo nywe Mützig kandi mfite sengiza. Ese mwana wanjye nkubuze nkureba koko? Ubu uri mu marembera, urarangiye, ndakubuza umuhungu umwe wanjye. Ntabwo wambara, ariko ndahaje. Ikinyereka ko hari n'ikiza kandi utaha uri mu bizunga. None wewe kubera ko wari ubonye aje kubakiza, byibuze wari gucururuka ukamubwira. Ku buryo uhagarara umuntu akagufata uko abonye? Uri gucururuka. Uko byamera kose, iyo bigeze hariya ujumbika amazi mu kanwa gatuza. Mbabarira, njye rero sindoga n'indoga, nta nubwo nteze kuba we. None ubwo amahirwe. Iyo mivumo yanyu izabafate mwebwe muyizereramo, muba mwanakosheje. Njyewe bazampuma nakoze iki? Bumva nta kosa urimo. Kosa se nakoze iki? Umuntu yagukubita ugahagarara? Umuntu yatuka umuntu wawe, wowe ukavuga ngo nta kibazo, urakoze. Ubwo se umuntu wawe w'ahandi ubwo afite agaciro kangana iki karuta ko mama wawe afite? Byaterwa n'icyo amariye. Bivuze Cyangwa ko n'icyo azamarira. Ubu ngubu watumye utuka mama wawe afite agaciro karuta ka Nta mama muntu wawe. watumye ntuka mama wanjye, n'ikintu cyatumye ntitwana na mama cyangwa se tugirana ibibazo ni umwana we yabyaye ngo ni Delise utajya wumva. Kandi nibyo mbabwira buri munsi, bishyize hamwe nkababwira ntimunyumve, ngo ngewe umwe mfashe umuntu udashobotse, ngo mba natukanye, ngo mba navuze. Oya, byibuze njyewe pe. Mvugana n'ibiti, ntabwo mvugana ntabwo n'abantu. Navuga ko ntazibana zidakomanya amahembe, ariko byibuze nuzajya unashwana Delise wenda, ariko mama wawe ntabwo ari sawa pe. Ntunamenye n'uko umubyeyi yaraye cyangwa yiriwe. Mama, nyihanganira rwose, hari igihe ujya kumva ukabona birabaye. Ariko urabizi ko nageragezaga, ariko ntabwo bizongera, kuzajya ntaha amajoro cyangwa ngenzi nasi. Ese ubu muzashimishwa no kumva yuko naguye hasi nkapfa? Yingo. Nakubwira. Ngiye kuzimanjiramo agafu, ndebe ukuntu nabitwara gake gake, ntabwo nzongera. Ukuntu nari nkwitezemo umusaruro byonyine, mvuga ngo uzacungura umuryango, ni umuhungu umwe, ariko ntacyo, nubwo mbuze papa wawe urahasigaye, none nawe ntubuze, unciye mu myanya y'intoki. Mama, reka mubwire. Bro, reka mubwire, sibyo? Tukumva. Ubundi bajya baca umugani mu Kinyarwanda, uri kumva, ngo imfura iba ijya kungana na se, sibyo? Ni we muhungu hano dufite muri uru rugo. Ntabwo papa twari kumubura ngo nawe uhite ujya kunywa inzoga, sibyo, wiyahuze amatabi. Mama yari agukeneye nk'umugabo mu rugo ngo umubere aho papa atari, ariko se uzahaba utaha wasinze? Ndaza kwikosora, nta kibazo, nta kintu kitarangira, kandi umuntu wese afite inshingano kandi agafata risk y'uko agomba kuyivamo. Ntabwo nzagumya kuhasindira ngo mbateshe umutwe. Ngiye kuzihangana, ndebe ukuntu nabigabanya, nibura ninywa agacupa nkwekamo ariko itabi ryo nzarivaho ubu, ntabwo nzongera kurinywa, kuko ndi kubabaza mama kandi nkamutera agahinda, kandi atari cyo yambyariye. Niba wabivuga kubishyira no mu bikorwa byaba byiza. Kandi ngiye ndi kubyemera ko ngiye guhinduka, ntabwo nagomba gutera mama agahinda. Serious? Ndabizi ko mama nkunda. Ubu mu kanya nufatanamo na mushiki wawe turagushyira. Njye nandukanye na mushiki wanjye gusa, njyewe aribwo nzazana ikinyenda, ariko Wese bamubyaye bakamuzana bakamutwara mu iki? Umwuzukuru uzamuheke. None se we yaba ari ariko iki? azajya nterera nterera. Wabaye nubona wazanye umwana. Sister, uzajya wemera. Nta cyizere nguhaye, ariko nzamuguhekera. Njyewe nterura umwana wawe bamusabye kumutahana? Cyakora nushaka umugore Sinzongere mufite kongera n'iwawe. namuterura. Sinzongere. Ntuzongere. Njye ndi murumuna wawe, byari mu nshingano zawe nka musaza wanjye, ariko ngiye guterura umwana wawe ntabwo namurera. Mbese umwana wanjye ntabwo ko uzamukoraho? Kamubwize ukuri, icyo cyo nagishyire mu mutwe wawe, na mukuru wanjye ari hano, mwembi nabibabwira uko muri babiri, sibyo? Niba bazanira umwana hano bakamuta hano, siko bimeze, n'amazi yo kunywa ntayo nzamuha. Nta kibazo. Buretse wumve, mbere yo kuvugisha ngo ishe n'amazi kubona nzamuha, azajya arya ibyo we nka se wahashye. Utahashye azajya kurya kwa nyina cyangwa ashaka ahandi arya. Azaba azi ko amuzanye kumuheka, nta Uzajya wirirwa umubunganira ku ipantaro yawe, ntawe uzamwoza, ntawe uzamumesera, uzajya ushanja kwibohokera, ndumva ntazi. Mama, ntari ngiye kureba uburyo ngomba kwitwara neza nk'umwana mu rugo, ntabwo nzabamya mubabaza. Guma wirunge nyine, wirunge nkawe ubwawe. Nawe uwo mukobwa koko. Umukobwa nyine. Umunsi we uzaza kaje indera. Ariko nanone njye narakubwiye, njye ntabwo ndi wowe. We nawe ubwawe ntuzi no kwimesera box yawe, wenda gushyiramo umukozi wo kuyimesa. Niba yari yagutumye ngo ngire inama, umbwire ko nakunaniye. Ntabwo ari ukukugira inama, kuko n'ubundi kuza nkakubwira, naza nkavuga byinshi, wowe kumva ibyo ushaka kumva, kuko n'ubundi uko byamera kose igihe ubwacyo kitwereka. Kiduha ibihembo by'ibyo twakoze. Ugaboneze iminsi. Oya, ntabwo ari ukugutega iminsi. None se uri kumva ko mama wawe yantumye? Ubuze mama wawe niwe kuza kumbwira ngo abe aricyo uza kukugira inama? Kuki se atajya abwire mama wanjye wenda ngo abe ariwe aza kwicarana n'umubyeyi? Njyewe nyine nuko nabyumvishe, ari kubiganiraho n'ababyeyi. Bajya bavuga ngo wicaye nabi babaza imbere he, ntabwo wari njye uzabaza. Ah, yemeraho. Nakwiyemeyeho. Reba, ariko reba ubwanwa, ntuzi kubwogosha. Baguha amafaranga yo kujya kwiyogoshesha. Kwiyogoshesha ntabwo bigezweho. Nabwo waje urambwira ngo masenga isango njye kwicongesha, ngo ndi gusa nabi, ngo njye kureba chéri. Iyi bayita Waricongesheje se? Iyi bayita suna. Gusa ntabwo uzi ko ndi Yewe. ndi umuyisilamu. Aje sibyo? Urabona supa ntaka. Sibyo uri Kugira kwa ngo habe harimo ubuto. Nubwo mba no mu rwagwa. Nari ngatangaye ngo ni amavuta, kumbe ni urwagwa cyangwa ibivuta usigaye usiga. Twihanganirane man, isi niko imeze, ariko nyine umuntu ajya mu byaha akagera gute? Sawa. Akabivamo. Sigarana n'ibyaha. Sinemeye mama se ko Byawe. ngiye guhinduka? Njye se ndi nyoko ujya kubibwira mama wawe? Icyo nkubwiye cyo, ibibazo Nyine byanyu yabimubwiye. birabareba. Genda wongere ubimubwire. Bwa kabiri se? Nushaka kubibwira inshuro 30. Nawe witwara neza. Ndamaze. Ntukirye. Sindi mwiza? Uri mwiza se? Uri mwiza kundusha? Rero iwacu banagukira, ariko ngiye gushyira ibintu ku murongo, ndebe ukuntu nabigenza nyine. Ntabwo nzajya mpora mbabaza umuntu. Barankunda. Itabi, abagore. Mveho, mbivemo, reka mbivemo, reka mbivemo, kuko nta hantu byazangeza. Ntabwo nazaho umugabo, ahubwo ndebye nabi nazaba imbwa. Najya nirwa cukura umucanga cyangwa se nterura amabuye. Kandi uburyo nashaka icyo gukora. Reka njye koga. Numva nyine ntabwo ari sawa. Wumva ngiriye impuhwe, ugomba kuza kungira inama. Ntabwo ari ukuvuga ngo kukugirira impuhwe. Njyewe ubu se ubwo nakugirira impuhwe zingana iki ziruta izo mama wawe ataba yakugiriye? Ibyo bibazo muzareke, ubundi n'ibyo duhura nabyo ntabwo tuba twarabihamagaye, ibyo ntibibireba. Sha. Icyo nzi cyo nyine, igihe kigena ibyacyo nyine tu. Iyo minsi kandi ntabwo ugenda uyitegeye, wowe ndeke pe, nta kibazo mfitanye n'igihe. Nta muntu n'umwe uzanyendereza cyangwa ngo uze amahoro yanjye ngo mureke, ntabwo ibyo bibaho. Ntabwo waryama mbabaye. Bera. Oui.